Wari uzi ko hari amakode umuntu ashobora gushyira muri telefone yawe akajya kwiha amakuru atandukanye, n'amajwi y'ibyo uvugira kuri telefone, ubutumwa wakira n'ubwohereza, ndetse n'ibindi? Ikibabaje ni uko nawe ushobora kuba uri umwe mu bibwa amakuru muri ubwo buryo, cyane ko telefone yawe itapfa kubikwereka kereka nawe hari andi makode wanditsemo. Ku mpera y'iyi videwo uraza kuba uzi kureba niba amakuru yawe yibwa cyangwa se uko wabihagarika mu gihe urasanga biba, cyane ko ari amakode yoroshye kandi nta interinete bisaba. Ariko kandi ntabwo turi bwibande ku bijyanye no kwiba cyangwa kurinda amakuru gusa, ahubwo ndaza kukwereka n'andi makode y'ingenzi agufasha kumenya neza ibijyanye na telefone yawe ndetse n'imikorere yayo muri rusange. Reka tubirebere hamwe nyuma y'akananga gato. TunePocket.com. Ku mwanya wa mbere turahasanga kode *#*729#**. Iyi yitwa pet code. Iyo ukimara kuyandikamo, hariya aho uhamagarira hahita hazaho akantu kariho ipusi n'imbwa, ituma iyo umuntu aguhamagaye hazaho ipusi. Ni kode nziza ku bantu bakunda inyamaswa. Noneho kubihagarika, urongera ugakanda ya kode nanone, *#*729#**. Ku mwanya wa kabiri turahasanga kode *#06#. Iyi ikaba ari kode ikwereka icyitwa IMEI. Buri telefone ikiva mu ruganda ihabwa icyitwa IMEI. Iyi ikaba ari imibare yihariye buri telefone iba ifite, ntishobora kandi kuyihuza n'indi. Ni byiza ko ugira ahantu uyibika kuko yazagufasha kumenya aho telefone yawe iherereye mu gihe wayitaye cyangwa se yibwe. Ariko nanone ntabwo ari igitekerezo cyiza kuba wayifotora ukayibika nko muri telefone yawe, kuko umuntu wundi aba ashobora kuba yayibona akaba yagira ibyo akorera kuri telefone yawe utabizi. Ku mwanya wa gatatu turahasanga *#*426#**. Iyi ikaba ari kode iguha amakuru ajyanye na Play Store yawe cyangwa se ububiko bw'amaporogaramu. Ku mwanya wa kane turahasanga *#*7780#**. Iyi akaba ari kode navuga ko iteye ubwoba kuko iforumata telefone yawe ikamera neza nk'uko wayiguze imeze. Niyo mpamvu nakugira inama yo gutekereza kabiri igihe ugiye kuyikanda. Ku mwanya wa gatanu turahasanga kode *#*4636#**. Iyi ikaba ari kode iguha amakuru atandukanye ya telefone yawe, nka IMEI, réseau uri gukoresha cyangwa se uko wagiye ufungura ama application n'ibindi. Ku mwanya wa gatandatu turahasanga *#21#. Iyi ikaba ari kode y'ingenzi cyane igufasha kumenya niba ntawe ukumviriza cyangwa se wiba amakuru yawe. Iyo hose hajeho not forwarded aba ari amahirwe, kuko nta handi amakuru yawe aba yoherezwa. Iyo hari aho yoherezwa rero, bahita bakwereka nimero ya telefone yoherezwaho. Ikindi, iriya kode ababona ubutumwa bwawe cyangwa amajwi yawe ariko atasubiza. Ku mwanya wa karindwi turahasanga kode *#62#. Iyi nayo akaba ari kode ikwereka umuntu uba ufite ubushobozi bwo kwitaba cyangwa se gusubiza message zawe. Iyi kode aho itandukaniye n'iyo hejuru ni uko biba byarenze kubona amakuru yawe, ahubwo nawe akaba afite ubushobozi bwo kuba yanasubiza. Ku mwanya wa munani ni ##002#. Iyi ni kode ihagarika burundu iyibwa ry'amakuru ayo ari yo yose. Mu gihe wumva utizeye neza niba ntawe ukwiba amakuru, wayikanda. Burya kwirinda biruta kwivuza, cyane ko ntacyo yangiriza mu gihe uyikanze kandi atibwa. Reka noneho twinjire mu gice cya kabiri cy'amakode yo guhuza telefone yawe n'iy'undi bitewe n'impamvu runaka, wenda mukorana cyangwa se n'izindi. Ku mwanya wa mbere hari *21*#. Iyo wemejemo iyi kode, iyo baguhamagaye, ya nimero washyizeho iba ishobora kumva ibyo urimo kuvuga ako kanya igihe witabye, cyangwa se na message agahita ayibona. Iyo ukanze #21# uba ubihagaritse by'agateganyo, kuko za nimero wemejemo telefone iba ikizibitse ahantu runaka. *21#. Iyi ni kode ituma wongera kwemezamo ya nimero wari washyizemo mbere, ikongera ikumva ibyo uvuga. Icyitonderwa: iyi kode uyikoresha ari uko wari warashyizemo nimero izajya yumva ibyo uvuga, hanyuma ukabihagarika by'agateganyo ukoresheje ya kode tumaze kubona haruguru. Noneho ##21#. Iyi ni kode ituma ubivanamo burundu, ku buryo noneho igihe baguhamagaye nta yindi nimero yakumva ibyo uvuga. Byumvikane ko wongeye ugakanda *21# nk'uko twabibonye ko yongera kubyemeza kuri telefone wari warashyizemo mbere, bitakunda, kuko telefone iba yamaze gusiba za nimero wari wemejemo. Ku mwanya wa kabiri hari *61*nomero#. Iyo ushyizemo iyi kode, ituma igihe telefone yawe itabashije kwitaba, noneho ya yindi wemejemo ishobora kukwitabira. Ushobora nko kuyikoresha nk'igihe ukorana n'umuntu, ukaba wamwemezamo ku buryo nka telefone z'akazi yazajya zitaba igihe wowe ufite akazi kenshi. #61#. Iyi ni kode yo kubihagarika by'agateganyo, kuko za nimero wemejemo hari ahantu telefone iba yazibitse. Urugero rw'aho wayikoresha, wenda nka telefone y'akazi muri wikendi cyangwa se mu masaha atari ay'akazi, hari abandi bantu bawe basanzwe baguhamagaraho, ukaba wakanda iyi kode kugira ngo igihe bakubuze wa wundi mukorana ataba ari we witaba. *61#. Iyi ni kode ituma ya nimero wemejemo yongera kwitaba telefone zawe igihe utabashije kwitaba. Ukibuka ko iyi kode ikora gusa ari uko wari wemejemo nimero izajya ikwitabira, nyuma ukaza kubihagarika by'agateganyo ukoresheje kode yo twabonye haruguru. ##61#. Iyi ikaba ari kode ibihagarika burundu, igahita inasiba za nimero, ku buryo igihe wakongera gukanda ya kode tumaze kubona haruguru bitakunda, keretse gusa wongeye gushyiramo nimero bundi bushya. Iyi kode twarebaga hejuru ni igihe utabashije kwitaba telefone cyangwa se missed call. Ku mwanya wa gatatu turahasanga *67*nimero#. Iyi ikaba ari kode ituma igihe telefone yawe uri kuyivugiraho, ya nimero wemeje ishobora guhita ikwitabira. Iyi nayo ikaba ari kode nziza nko mu makampani agira abakiriya benshi, ku buryo baba bashobora guhamagara ari benshi bikagorana kuba babona uko babitaba. #67#. Iyi ni kode ituma ubihagarika by'agateganyo, ariko telefone igakomeza kubika za nimero wemejemo ukoresheje kode tumaze kureba haruguru. *67#. Iyi akaba ari kode ituma wongera gusubiza ya nimero ububasha bwo kwitaba igihe wowe uri kuyivugiraho. ##67#. Iyi ikaba ari kode ituma noneho ubihagarika burundu, ku buryo telefone ihita inasiba za nimero uba waremejemo. Iyo umaze gukanda iyi kode, byumvikane ko kugira ngo wongere kwemezamo nimero yakwitabira igihe uri kuyivugiraho, aba ari ukongera gukanda *67*nomero#. Ku mwanya wa kane turahasanga *62*nomero#. Iyi kode ituma noneho igihe baguhamagaye nticemo, noneho iyo wemejemo ihita yitaba. Nk'igihe ugiye mu karuhuko, wayemezamo uwo mukorana akaba yakitaba telefone z'akazi. #62#. Iyi ituma ubihagarika by'agateganyo, ariko telefone igakomeza kubika za nimero zo wari wemejemo haruguru. *62#, ituma wongera kubyemezamo kuri telefone wari warabyemejemo mbere. ##62#. Ni kode ituma ubihagarika mu gihe cya burundu, ku buryo telefone nayo ihita isiba nimero wari warabyemejemo mbere. Ku mpera, ntabwo nasoza ntongeye kukwibutsa kode ya munani, ariyo #002#, ihagarika ubwoko ubwo ari bwo bwose waba waremejemo bwo kwimura amakuru yawe, nko guhamagara, message n'ibindi. Igihe cyose hari amakode washyizemo ukaba ukibagirwa uko bayakuramo, ujye ukanda iyi kode. Reka tugushimire wowe warebye iyi video kugeza irangiye, tukwibutsa ngo niba wayikunze ukande like, nayo isangiza inshuti zawe nazo zimenyera aya makode. Niba kandi wifuza kujya ubona video nk'izi zikwigisha byinshi kuri telefone yawe, kanda subscribe, cyane ko buri cyumweru tuba tugufitiye video nshya. Tunakwibutsa ngo niba ari ubwa mbere ubonye video zacu, ntugende utarebye izindi video ziguhugura ku bijyanye na telefone twakoze. Niba hari icyo wifuza ko twazakubwiraho ubutaha, twandikira hano hasi muri comment. Naho ubutaha.